ariko se uzi kugira ngo tujyemo byo karibwo n'umutima unandya uzi ko binandakaza kabastanga twebwe kugira ngo twitwe abana b'Imana uri kubyumva nuko abo yaje gukiza batamwemeye avuga ati ntacyo ubwo banze kunyemera nazambwa zijyemo zize nziye kubirya oya basanga niko bimeze rega ngenda narakaye buretse gato manze nkubaza nese bibirasi wayisomye nibi biguteze akuno mujamara gucuragura no guterekera ari bibi kubera ko reka nkubwire bo barabitwangishije uri kubyumva abo baje kudukoroniza barabitwangishije kuba wafata imigenzo bakora se kabasta buretse ngena nabikubwe ngena naraka nshobora no kugukubetera kuri kamera kugira unabyumve abantu uri kubyumva bavuga yuko uri kubyumva ibyo bintu ngo ngari bibi impamvu babitwangishije nese ko babitwangishije nubundi nibakora ibimeze nk'ibyo twakoraga nibaterekera se nibabandwa nibaterekera barabikora none se ba Paulo basenga ngo twiragije ngo umutagatifu ngo Saint Joseph ngo ni uzaturinda muri kubwira umuzimu ngo azabarinde twe ntago twabwiraga abazimu bacu se ngo baturinde uzi kukina abarokore niho navuga ngo nibo kuko Katolike batuzanye badushyiramo naho yigeze itandukanira uri kubyuma nibyo twebwe twasengaga kera barabandwaga naho barabandwa baraterekeraga Mariya baramuterekera bitabazaga umuzimu ngazarinda urugo nabo barabikora Saint Joseph ngira umutagatifu ngo baramwiragiza umurinzi w'urugo rwacu ngo urwabakozi ngo niwe ngo aze wa protector mwebwe muri kwitabaza se bamwise umutagatifu ariko mu kinyarwanda cyuzuye ni umuzimu uri kubyumva baduciye intege mu bijyanye n'imbaraga zo gusenga bro abakera barasengaga bakavuga bati wowe uyu murima ndawusenge ntihagire umuntu uzawinjiramo uri kubyumva bakawutsirika uruhereko bagashyiraho uruhereko nta muntu wibaga imyaka y'umuntu uri kubyumva nta muntu winjiraga wavogeraga urugo rw'undi ariko ubu ngubu se ngo urashyiraho imisaraba baraguterurana nayo yishiremo zahabu nayo bagende bayishongeshe hariya bagende nayo bayigurisha uri kubyumva ariko mbere imbaraga z'abanyarwanda zarakoraga uri kubyumva ubu se nizacitse zarambura ibiganza ku barwayi bakire ni Bible bivuga uzi ibintu byabaye kuri Pasteur Claude se wa undi wavugaga ngo ni ngo abaturage ngo birubavu ngo mushikame ngo mukomere ngo ibintu ngo bimeze neza cyane uzi byateye kugira ngo ave mu murimo w'Imana Pasteur Claude yashatse imbaraga uri kubyumva imbaraga urazizi azishaka he z'abakurambere yagiye kwa Sarongo bwa mbere yagiye ngo yizeye ngo ijambo ry'Imana kuko nawe kenshi ari aho byageze none atangiye kubigira content Sarongo atangira kujya amwishyura kugira basebye izina ry'Imana ariko inama yabaye mu ijuru urayizi ngo mu ijuru ngo inama yarateranye ngo biga ku cyacungura umuntu abamarayika ubundi ni ibikoresho by'Imana Imana nyayo byumva noneho ukuntu byagenze niki ngo yakoresheje inama wowe wakoresha inuzi inama n'amarobo yawe gute hari bivugwa yuko amarobo nyine robot ni iki ni ibintu bikoreshwa nabakoze abamarayika batandukanye n'abantu kuko abantu bafite ubwenge baratekereza abamarayika ntago batekereza bakoze inama gute Tronge tubifurije ibihe byiza abakunzi ba Satya TV aho muherereye hose twizere ko mumeze neza n'abatameze neza mu izina rya Yesu mugiye kumera neza turabizi ko wishima none ejo kababara mwebwe bitari kugenda neza biraje bigende neza muri aka kanya ndi kumwe n'umuhungu wacu bamwita Skysi w'i Rwanda Skysi turonge tugwaye ikaze ashimwe amahoro y'Imana bane namwe assalamu alaikum harya mu Rwanda Imana y'u Rwanda ibane namwe uyu munsi guys uno munsi Kabasta ngo twari babwiye barebye video y'umunsi watambutse cyangwa se bamaze kureba video twarababwiye tuti nyamuneka ahangaha ukuntu ibintu bimeze tugiye kubabwira ku bintu bijyanye n'amadini n'imyemerere uri kubyumva kubera ko hari igihe especially Kiliziya Katolika ahantu ihuriye n'idini ry'umuco gakondo umuco gakondo yego ubundi idini Katolike ngena nakubwira Kabastanga ariko se ubundi kuki mise mbyinjiramo we kuki tutabanye ngo tunabasuhuze we kandi twabasuhuje nabasuhuje nawe basuhuza nabasuhuje asubundi sinababwiye salamu alaikum amahoro y'Imana bane namwe amadini n'amatora Maranatha aribwo nibiki Maranatha
amahoro ya Kristo abane nawe. Isabato nziza, umunsi w'umunezero, isabato nziza. Niyo bavuze maranata baravuga umwami Yesu naze. Umwami Yesu naze. Yego. Mwami Yesu, ako Yesu yari umugome mani. Yase kandi. Yesu mani yaragiye mwana asiga abigishwa biwe ababwiye ko azagaruka. Barinda bapfa. Mu ngengo kuba mbasigiye ngo umwuka wera uri kubyumva ngaba muri kumwe ngo hanyuma nge nzaza nkurikireho. Nyine azaza. Ase Kabasita nkubaze. Oya utanjana kure ya topic dufite uyu munsi. Nyine ni topic ihumura yiyoboka mana sibyo. Kabasita ngo wowe n'abadukurikiye mumbabarire mumbwire sibyo, ariko abantu mbanje kubiseguraho nimuze kuza kunuka sibyo kubw'iki kiganiro. Abantu benshi akenshi hari ukuntu bajya batukana ngo bumvishe ngo umuntu ngadahuza ngo nibyo bemera. Niba ufite uko wemera ni byiza, nawe mfite uko nemera, kubera ko nimeruka yacu muvandimwe nabikubwire, uzapfa ukwawe nanjye nzapfa ukwanjye. Aho tuzajya si twe tuhagena, ni nyiribihe Imana yaturemye twese ibigena. Hanyuma Kabasitanga rero nayo ngiye no kukubaza nabo ubwabo bansubize. Hari ukuntu uri kubyumva Kabasitanga? Yego. Hari ukuntu bavuga ngo Yesu Kristo, uri kubyumva, yazuye Lazaro. Amazi iminsi 4 mumva byongerewe. Yego. Nyuma yo kumuzura Lazaro yarazutse, niko inkuru yo muri Bibiliya itubwira. Yego. Hanyuma Lazaro amaze kuzuka sibyo? Yego. Abaye se si yongeye agapfa. Yarongeye arapfa. Ese no kubera iki yapfuye kandi Imana yaramukuye mu bapfuye. Nuko n'ubundi gihe cye cyo gupfa cyari kigeze. Agiye cyo gupfa cyari kigeze. Ako by the way nta nubwo mbizi nimba yarongeye agapfa wasanga kiriho. Kaduhita twinjira ejo bundi ngewe Skysi burangiye nakuriye mu bantu basenga babarukore, uri kubyumva? Ejo bundi kuko nge nize ku kigo cy'abafurere cy'abihaye Imana, uri kubyumva? Bakoresha misa nyine. Isi nigeze ngira amahirwe yo kwinjira mu kiliziya, ariko kenshi nyine ako ninjiyemo umunsi umwe nabwo ngiye gukora exploration kuko nkunda kumenya ibintu bishyashya. Kabasitanga ukuntu byagenze uri kubyumva n'abadukurikiye babibone. Nge nagezemo bari gutegura, bari gukora ngo umuteguro ngo ahantu ngo padiri arabari, uri kubyumva Kabasitanga, nsanga batangiye kumanikamo ibishushanyo. Yesu wa muhungu wakenye filime ya Yesu bamumanikamo ameze gutya, bamanika ishusho ye mu rusengero, baza ngo bacana amabuji. Yego. Uri kubyumva? Yego, ni ibintu bisanzwe ariko n'ubundi muri kiliziya Katolika. Niko babigenza se? None se reka nkubaze sibyo? Yego pe bashobora ko ariko babigenza Abakatolika, uri kubyumva? Yego. Abakatolike bari kudukurikira, uri kubyumva? Nanjye dore mba nambaye kano kantu sibyo? Ariko aka kantu impamvu mba nkambaye no kugira ngo nyine no kugira ngo nse neza, ariko nanone mbeshya abaturage ko nanjye ariko umusaraba nyine turawemera twese. Gusa ahantu bigiye guhurira Kabasitanga nge mitana ninjira mu kiganiro. Ubu wanindiye. Yego, uri kumva gahinda kakwishe. Dukomeze. Yego, ukuntu ibintu bimeze sibyo, nge nyihagera nasanze imiteguro, batangira bamanika ibishushanyo, batangira bazana ibikombe nyine bameze nkaho bagiye guterekera mani ngo ni igitambo ngo cya misa. Bari bagiye gukora igitambo cya misa. Yego. Igitambo cya misa baterekera mu buhe buryo gute? Buji bazana bazana nabira. Hari ukuntu ngo babagiye ngo gufata ngo ngo niba ari umutsima niba ari iki, afata umugati arawushimira, uri kubyumva, bakamanika iyo bari bagakoma amashyi, uri kubyumva, baba bari kubikorera imbere y'igishushanyo kibaje. Kabasitanga ijambo ry'Imana niba warasomye Bibiliya, iyo bari kuvuga neza bavuga yuko, uri kubyumva, mu mategeko 10 y'Imana ntukiremere, uri kubyumva, ibishushanyo, ntugasenga ibishushanyo bibaje cyangwa se ikindi kintu, uri kubyumva. Ni nabyo abigishwa nako abari bakurikiye uwo bita Musa, uri kubyumva, bari kugana muri cya gihugu cy'isezerano icyo gihe ngo Imana ngo yararakaye. Imana irarakara bro, Imana irarakara kubera biremeye inka mu ishusho ya zahabu, batangira kuyisenga. Yego, icyo ni ikosa, ariko mbere yuko uhita uvuga gutyo
icyo kibazo uri kwibaza mu kanya wanibajije icyo gihe narakibajije noneho nge nize noneho mu kigo cy'abihaye Imana École de Sciences Louis de Montfort Nyanza. Buri wa gatandatu twagiraga ishuri rya Bibiliya, padiri niwe watwigishaga. Icyo kibazo uko wakibajije niko nakibajije ndanakimubaza. Ubusobanuro yamaye akubwiye ngo iki? Biriya bintu nango ari ukwiremera imana zabo. No gusenga uriya mwana. No. Gusenga uriya mwana. No, okay, reka nkubaze. Umuzungu urugero yahisama. Urugero yahisama yarambwiye ngo nk'iyo ufashe ifoto y'umuntu w'inshuti yawe. Ikabiri nko muri telefone yawe cyangwa muri album. Always iyo urebye ya foto ikwibutsa nyirayo ukamutekerezaho. Urabyumva neza? Noneho kuba babikora ni uburyo bwo kugira ngo nubona iriya shusho wongere wibuke kuri Yesu. Yesu agiye gusenga igihe yari bubambwe, yabwiye abigishwa be ngo nibamutegereze byibuze isaha imwe. Agarutse asanga yasinziye, arangije arababaza ngo byibuze isaha imwe nimwabasha kugumana nanjye. Ako ni sample noya ubundi biravuzwe ngo byibuze mu masaha 24 tugira, ubundi nta munota wagakwiye gurangira udatekereje ku Mana. Rero bo babikoze mu buryo bwo kugira ngo bazajye biyibutsa Imana, biyibutse Bikira Mariya ushatse kuvuga ko batazi Imana. Akushahuzi kusetsa. None se uriya mupeti wakennye iriya filime ya Yesu sibyo? Urangwa niwe ubibutsa Yesu? Yego. Akoja uzi kusetsa. Barangije babizana mu Rwanda, uri kubyumva, babwira abanyarwanda ngo mwebwe mureke izo za Nyabingi, mureke baryangombe mwari muri kwisengera, uri kubyumva, mwebwe musenge nde iki gishushanyo tubazaniye. Oya nango bashenga igishushanyo basenga Imana nawe. Bifashishije iki? Icyo gishushanyo nakubwiye ko ari symbol. Nyine ni ukwifashisha. Ni symbol, ni ukwifashisha nyine. Ngo bari kugira ngo umutima ube concentré. None se abanyarwanda iyo bafashe amahembe bagatereka aho ngaho, bagafata impu, bagafata ibikoresho by'abakera babo, uri kubyumva, basengaga, uri kubyumva, si ukwiyibutsa se, si ukwegerana nabo. Barangije abakoroni. Ubwo uri gushaka kuvuga ko ibintu bikorwa na bano bavuzi gakondo cyangwa abapfumu, tubyerure nabo barabyemerera. Uko bifite aho bihuriye na Kiliziya Katolika, ni nabyo watubwiye mu kiganiro cyashize. Naho bitandukaniye. Duhe sample uyu muco mu bapfumu ukorwa gutya, muri Kiliziya ukorwa gutya. Ubundi biriya bintu byo kubatizwa sibyo, iyo bavuze nk'umuntu ngo bagiye kumubatiza ngo no gukomeza, kubatizwa no gukomezwa Njego ni idini rya Katolike, kubyumva. N'abantu binaha abanyarwanda b'abapfumu, uri kubyumva, bavuzi gakondo, icyo bakora aba ari kubandwa, uri kubyumva. Icyo gihe baba bakoze ikintu kimeze nko kubatizwa, uri kubyumva. Okay, ubwo kubandwa nibyo bahinduye kubatiza. Yego. Gukomezwa biriya byo muri Katolike bikorwa gute? Noneho Katolike uburyo bikorwamo ni nabwo ahandi bikorwa. No, kuko reka nkubwire, bo ntago wenda bafata ng'amazi ngiki, hari imiti bakoresha, uri kubyumva. Ariko nabwo iyo bari nyine byose icyo focus purpose umumaro aba ari umwe, aba ari kuba kumatana n'Imana yawe, uri kubyumva. Abazungu icyo bakoze, bafashe imana zabo, uri kubyumva, babapfumu babo, babakurambere babo bavuga, abakurambere babo barabazana ngo abari bo tuzajya dusenga. Sinzi icyo kintu ni buri kucyo. Noneho ushatse kuvuga ko ari ubukoroni se nabwo? Ni ubukoroni. None se subizi bazanye icyo bita Christianity. Basanga abantu bari gukoresha ryangombe, uri kubyumva, agakora mani baratakaga, uri kubyumva. None barangije babyita ngo na amashatani, ngo biriya bintu ngo mamusenga ngo naga ari byo, ngo mwebwe ngo muze ngo musenge nguriya ngo niwe ngukora. Birengagije ko yabafashaga bagatsinde urugamba barwanaga, uri kubyumva. None Imana yo ntango idufasha kurutsinda. Imana ako tukiraho, uzi ko wowe ushobora gufata iki cyatsi ngiye iki ngiki mfasha, ngiye nkagisenga nkavuga ati kimfasha, kubera ko reka basta wereka nkubwira ikintu utazi, uri kubyumva. Imana iyo Mana uvuga ngo y'abazungu, uri kubyumva, uko wasenga kose mbega nta nubwo ari Imana nimwe, ahubwo vuga Yesu w'umuzungu baba bari kuvuga, uri kubyumva. Bo baravuga bati sibyo ngo
ngo nusenga ngo komanga ngo nukomanga uzakingurirwa. Ari ijambo rivuga ngo uri kubyumva ngo Imana ikora igihe ishakira. Ngo ushobora ngo gusenga gugasenga ngo ukiyiriza ubusa ngo ukarara ngo mu butayu uri gutakira Imana ngo igutabare nyine. Uri kubyumva ariko ngo icyo gihe ngo Imana igihe cyose cyanyaki biboneye ni kigusubirizaho. Uri kubyumva kugendera rero ko ipfukamira ngo nyiriza uno mwana ngo nibikunda. Ariko usanga abantu basengaga kera twebwe gakondo yacu twigihe cyose twasengeraga byarakundaga. Ibyo bintu urabizi iyo ari Yesu Kristo birakora bigakora neza gutya. Okay, muri aka kanya uri umukristo nturi umukristo? Njyewe muri aka kanya ndi gusobanura kubera ko idini nakuriyemo, urumva idini rya papa ni nabarokore, uri kubyumva, urumva rya papa wawe. Yego nabakristo. Uri umukristo kubera papa wawe ntango uri umukristo kubera wowe? Kubera ku giti cyanjye uri kubyumva ndi umukristo, ndi umuyisilamu man, ndi no muntu kubera ko basenga Imana. Uri kubyumva? Yego. Hari ukuntu uri kubyumva wowe ujya gusengera, uri kubyumva mu bapfumu, ngura muntu ngo yagiye mu bapfumu igikuba kigacika bagahita batangira ngo bakakwanga bakakwita ngo umupfumu, bakakwita umurozi, bakagutuka, bakakwandagaza, bakanakwanga. Hakaba hari na serivisi zimwe na zimwe bataguha kubera yuko ushobora kuba wagiye muri abo bapfumu. Reka mbabwire ikintu abantu benshi batazi, uri kubyumva Kabastanga. Yesu yabayeho pe, uri kubyumva tugiye ku nkuru kubera ko nta bantu bari kuvuga biriya bintu. Buriya Yesu ni icyamamare kurusha n'ibindi bintu byose uzi. Ni nawe musitari wa mbere wabayeho ku isi. Niwe musitari wa mbere ku isi. Nago nandi urivugira ubusa ku musozi nkuko wigeze kubivuga Kabastanga, sibyo? Yego. Yesu yabayeho. Kubyumva Muhammad yabayeho. Niyo byavugaga byari ukuri. Na Yesu byavugaga byari ukuri. Ariko ari ikintu utazi. Ni iki? Yesaza yaravuze ngo ntago bikwiriye ko nafata ibiryo by'abana banjye Kabastanga ngo mbigaburire imbwa. Nta nubwo bibaho. Imbwa wumvaga izari zose? Abantu bose batari Abisirayeli zari imbwa. Yesu yakoreshaga imigani, ariko iyo migani oya buretse ibyo bintu ushaka ukuntu binyumvisha ukuntu umuntu utari umwisiraheli yari imbwa. Hari umuntu waje abwira Yesu ati Nyagasani mfasha unsengere. Niba ari kumubwira ngo amusengere sinibuka neza, ariko biranditse muri bira, abasomye bibira barita babyumva neza 100%, sibyo? Yabwiye Yesu aramubwira ati Nyagasani, amubwira ibyo kumufasha. Yesu arangira avuga ati nibikwiye ko nafata ibiryo by'abana banjye, uri kubyumva? Izi nzuki muzazirukane. Ibiryo by'abana banjye, uri kubyumva? Yego. Nindangiza ngewe mbigaburira imbwa. Cyo kintu kucyumva? Okay. Yesaza buretse gato. Wari uri kutubwira ko mwemera ari nabyo. Buretse gato. Ibyo bizaniye iki? Gatoye. None birabura bijya bimbabaza. Ari ukuntu numva stories zo muri Bibiliya agahinda kakanyica. Mwumva ababyeyi babyemera nta no gushidikanya koko nuko kwizera, ariko kwizera kwabo nyine ari ukuntu usenga n'Imana utanayizi. Ibyo bintu birababaza. Uzi gusenga ikintu utazi wowe ugapfa gusenga gusa just. Ibyo rero iyo usenze ibintu utazi ukabona biri no kugufasha neza 100%. Bishatse kuvuga yuko ngiye mfashe n'ino ngofero yanjye, uri kubyumva iyi ngofero? Yego. Sibyo? Naki kubangamiyeho Kabastanga? Naki mbangamiyeho. Iyi ngofero yanjye nshobora kuyifata, uri kubyumva, nkajya nyisenga kandi nkasubizwa. Nizera ko ino ngofero yanjye ishobora kundemera isi. Ugasenga iyo ngofero? Yesu we. Ukayisenga? Ngiye nkasenga ino ngofero kandi nkabona amafaranga Kabastanga. Ukayisenga? Yego. Ukiremera Imana yawe cyane. None se niba uri kubyumva, niba ngewe narifashe nkakina filime ya Yesu, nge ndi kuvuga ubwo mu rwego rw'uwakenye filime ya Yesu, nkayikina nkagera mu kindi gihugu nkabona umubyeyi mukuru, umumama, uri kubyumva, ari gufukama ari kunsenga ati Nyagasani ati nkuhiki nsura. Yari afite ububasha n'ubushobozi bwo kumwaka ibyo atunze byose akamusezeranya ijuru, akabimuha kandi uwo mubyeyi
akarinda apfa yumva nta kibazo afite. uriya mujama n'ubundi ejo bundi yavuye mu Rwanda. Kabastanga reka nkubwire ibi ariko na 2015 ngo yigeze kugaragara hano ngo ku mupaka w'u Burundi ngo oya mu Rwanda haza kenshi ariko noneho ibyo bintu urabivuze. Mu myaka nk'itatu ishize hari filime bari guporopoza kumukinisha ko n'umukinnyi wa filime n'ubusanzwe. Yego. Akayikina noneho afite karakteri mbi, imico mibi. Bivuga neza ni filime z'urukozasoni. Pornography. Muri icyo gihe ikiraka yari yacyemeye. Ariko Kiliziya Gatolika nk'uko wabivuze iramwegera imuha amafaranga ruta ayo yari gukuramo aho ngaho. Batabona Yesu ari gukina porno. Ibyo bintu urabivuze mpita numva koko hari ukuntu bifitemo rezo, ariko se nimba utubwiye ko wemera Yesu ukatubwira ko ibintu byo gupfumaguza no kuraguza nta kibazo, ubundi niwe uri guhera utunga Kiliziya Gatolika gatoki. Reka nkubwire si ukuvuga ngo ngewe hari idini na rimwe nibasiye. Buretse nkubwire n'ubwashize warabimentioninze. Buretse nkubwire uko bimeze ari ukuntu wenda ubutazi ibyo ndi kuvugaho sibyo. Bariya abantu impamvu navuze ngo Gatolika nkaza kugaruka no mu muco gakondo wacu, nagira ngo mbanze nibutsa abantu yuko badakwiye uri kubyumva kwibagirwa umuco wacu. Binabaye byiza mani twaza tukicuragurira uri kubyumva tugatangira tubona abantu barara hanze y'inzu bambaye ubusa bari kubyina. Yego rwose Sky akajya guterekera. We guterekera akambaza ryangombe cyane. None se reka nkubwire niyo mpamvu nigeze kukubwira kuri Yesu nkubwira ngo aza yaje kureba Abisiraheli bonyine, ubwoko bw'Imana n'Abisiraheli. Sinzi impamvu. None hari ikindi kintu utazi. Icyo kintu kucyumva. Icyo kintu cyo ndi kucyumva ariko uri kubivuga nabi. Ibyo bintu ubundi imbere mu isezerano rya kera relationship yari hagati y'Imana na Israel. Mu isezerano rishya natwe duhabwa uburenganzira bwo kujya mu muryango mugari w'abana b'Imana. Ariko se uzi kugira ngo tujyemo byo karibwo n'umutima unandya, uzi ko binandakaza Kabastanga twebwe kugira ngo twitwe abana b'Imana uri kubyumva nuko abo yaje gukiza batamwemeye avuga ati ntacyo ubwo banze kunyemera nazambwa zijyemo zize nziye kubirya. Oya Basanga niko bimeze rega ngenda narakaye. Buretse gato mbanze nkubaze nese Bibiliya si wayisomye kahumbaza. Buretse nkubaze Yesu ubwo yaragiye kugirira neza umusamariyakazi. Yesu yaragiye gusaba umusamariyakazi amazi, hanyuma umusamariyakazi aravuga ati wapura umuyuda. Yaramubwiye Yesu yamusabye amazi arangije arayamwima aramubwira ati Yesu ni wowe musabye. Yaramubwiye ngo yaba waruza amazi mfite ayariyo. Yaba buretse mbivuge neza kugira banamenye ko nasomye. Yaba waruzi umuntu ugusabye amazi wari we wakamusabye y'ubugingo. Ibyo Kabastana aho biri buhurire nibyo ndi kukubwira. Harahari kuko Yesu we ubwe we yashakaga ko gufasha byaguka, abandi bagashaka kubigundira bakabyigumanira. Yesu yagumye iwabo gusa cyangwa yarambukaga akajya no mu bindi bihugu naye hose kubwiriza. Ubundi Yesu amara gupfa uri kubyumva, amaze kubona ko abo yaje gukiza ari nabo bamwiyiciye uri kubyumva, niho yavuze ngo uri kubyumva mugende mubwirize nabo mu bindi bihugu. Ariko Yesu aza yaje ku bwoko bwa Israel gusa. Mbere yuko dukomeza kuri iki kiganiro, yego tugiye kubanza tugende dukore research ifatika, tuzaze dutanga reference duhagazeho neza. Ahubwo wowe ku makuru ufite ndashaka umerezeho conclusion y'ibintu wavuze Kiliziya Gatolika ngo gushengerera hari aho ihuriye n'ibi bigenzo bya gakondo. Wowe uri kuvuga ngo twicuragurire ngo twiterekerere ibyo bintu no. Ase nkubaze wamaze kumenya ko ibintu wakoraga ari bibi ukabimenya wabisubira? Ni bibi guteze akuno mujamara gucuragura no guterekera ari bibi kubera ko reka nkubwire bo barabitwangishije uri kubyumva. Abo baje kudukoroniza barabitwangishije kuba wafata imigenzo bakora. Se Kabastanga buretse ngena nabikubwiye ngena naraka nshobora no kugukubetera kuri kamera kugira unabyumve. Abantu uri kubyumva bavuga yuko uri kubyumva ibyo bintu ngo ari bibi, impamvu babitwangishije. None se ko babitwangishije n'ubundi nibakora ibimeze nk'ibyo twakoraga
nibaterekera se nibabandwa nibaterekera uri kubyumva? barabikora. None se ba Pawulo basenga ngo twiragije ngo umutagatifu ngo Saint Joseph ngo niwe uzaturinda. Muri kubwira umuzimu ngo azabarinde, twe ntago twabwiraga abazimu bacu se ngo baturinde. Uzi kukina ndumva ngiye guhamagara rwose Rutanga rw'amaboko akagushyira mu idini. Ahubwo niyo gahunda. None se reka nkubwire bo ngo ni bibi gute kandi bavuga ngo mutagatifu ngo Saint Joseph. Buriya impamvu ntari kwirefera kuri ano wenda idini nakunda. Uri kubyumva? Bavuga ko ritandukanye n'ibyo byose. Abarokore niho navuga ngo nibo, kuko Gatolike batuzanye badushyiramo naho yigeze itandukanira. Uri kubyumva n'ibyo twebwe twasengaga kera. Barabandwaga naho barabandwa, baraterekeraga Mariya baramuterekera, bitabazaga umuzimu ngo azarinde urugo, nabo barabikora. Saint Joseph ngira ngo ni umutagatifu ngo baramwiragiza, umurinzi w'urugo rwacu, ngo urw'abakozi ngo niwe ngo aze wa protector. Mwebwe muri kwitabaza se bamwise umutagatifu, ariko mu Kinyarwanda cyuzuye ni umuzimu. Uri kubyumva? Ni umuzimu wa nuza wa Joseph. Sky si w'i Rwanda ho kugira ngo ahamagare Momforo ngo adusabire Louis ngo nuza ngo Petero ngo Pete ngo udusabire gutese. Wowe wavuga ati njyabura reka nkubwire nge ndava hano. Uri kubyumva? Nzabazimu bo ngenge nemenya abazimu bo mu rugo. Uri kubyumva? Abakurambere bacu ujye uvuga ati ndyangombo nsabire, ati nsabira, ati manuka undinde. Kuki tujya guhamagara se banuza? Nuko bakoze ibyiza se kurusha. None se uzi buriya bari abatipe ibyo bakoraga. Salomo uzi Dawidi uzi ibyo yakoraga bibi. Bari abatipe rega baragiye babagira beza ku giti cyabo, barangije batwangisha ibyo twakoraga kugira batwinjire badukoronize. Nibarangiza uri kubyumva bakora ibyo bakoraga, batwara ibyo bashakaga gutwara, baducagagure nk'uko babishakaga. Tutagiye kure cyane, abakoroni yego misiyo yabazanye si nziza, ariko mu byo bakoze byiza tugomba kubibashimira. Uwo mu Yesu se we baramusenga. Reka manze nsoze sentence yawe. Soza. Barakoroneje, bubatse ibikorwa remezo reka tubibashimira, ariko ibyo bakoze byo kudusahura tubibagayire. Adusahuye umuco. Uganda bubatse Makerere University kugeza na n'ubu biracyahari, ni ikigo cyiza. Imihanda batumye mwiga gusoma no kwandika murabimenya, nabyo mwari muzi, mwarinjiji. Ubwo twabimenye rero reka tugarure idini, imyemerere yacu. Ariko mu byo bakoze byiza no kuba baratweretse Imana, navuga ko Imana yabaga, ariko uburyo byakorwagamo nangwa ari bwo gutamba, ukagenda ugafata ngo ihene y'ibara rimwe Kavasta, reka iki kiganiro tucyagure kuko hari ibintu byinshi tugomba kuvugaho. Byibuze ni byakunda, sibyo? Go ahead. Reka nkubwire ukuntu ibintu bimeze, sibyo Kaba? Ubundi ibyo ngibyo ngo by'ibitamo uko kera twasengaga, usanga impamvu twebwe baratworoheje, baduciye intege mu bijyanye n'imbaraga zo gusenga. Bro, abakera barasengaga bakavuga bati wowe uyu murima ndawusenge ntihagire umuntu uzawinjiramo. Uri kubyumva? Bakawutsirika uruhereko, bagashyiraho uruhereko. Nta muntu wibaga imyaka y'umuntu. Uri kubyumva? Nta muntu winjiraga wavogeraga urugo rw'undi. Ariko ubu ngubu se ngo urashyiraho imisaraba, baraguterurana nayo, yishiremo zahabu nayo bagende bayishongeshe hariya, bagende nayo bayigurisha. Uri kubyumva? Ariko mbere imbaraga z'Abanyarwanda zarakoraga. Uri kubyumva? Ubu se nizacitse intege. Ubu sibyo urabizi ko ariko wenda akantu gato bakozemo. Uri kubyumva? Wenda kera izo mbaraga hari aho bazikoreshaga nabi. Niba wabaga ufitanye n'umuntu bifu ugasanga umwohereje amahembe, wenda uramwisha. Uri kubyumva? Izo mbaraga zarakoraga kugeza aho na n'uzi saa abana bato bashobora kugira ngo zirambaraga, ukabona ngo umuntu ngo bamugize bamufunze umunwa, bamugize ikiragi. Ubu ngubu twebwe dushobora kugira ngo ntibibaho, kandi kera byabagaho, bakamwohereza bakamugira umusazi. Ariko n'ubu biraba. Ubu ngubu ariko se ubwo ngubwo wowe niba barazanye Yesu, si hari abo bapfa? Reka tujye mu bantu basenga mu rusengero, sibyo? Umuntu bashobora kumujyana hara mu rusengero akarinda hapfira agapfa. Noneho iyo haje wa muntu wifitiye izo mbaraga, uri kubyumva,
akajya mu rusengero agasengera umuntu agakira, uri kubyumva, uwo ari ikimuga akagenda, icyo gihe batamwita ko yagiye ngo gushaka imyuka ngo mibi. None se kuki batizera ko Yesu Kristo, uri kubyumva, yatanga izo mbaraga kugira ngo basengere umuntu? Ariko nawe urabihakanya. Ariko no mu ijambo ry'Imana haranditswe muzarambura ibiganza ku barwayi bakire. Ni Bible bivuga. Uzi ibintu byabaye kuri Pasiteri Claude se wa undi wavugaga ngo ni ngo abaturage ngo birubavu ngo mushikame ngo mukomere ngo ibintu ngo bimeze neza cyane. Uzi byateye kugira ngo ave mu murimo w'Imana se? Pasiteri Claude yashatse imbaraga, uri kubyumva, imbaraga urazizi. Azishaka he? Z'abakurambere. Yagiye kwa Sarongo, bwa mbere yagiye ngo yizeye ngo ijambo ry'Imana, kuko nawe kenshi ari aho byageze none atangiye kubigira content. Sarongo atangira kujya amwishyura kugira basebye izina ry'Imana rya Yesu Kristo, kuko ubundi usebye ikintu kidafite imbaraga. Berekanye inshuro nyinshi ko Sarongo imbaraga z'i Rwanda zitsinda imbaraga z'abazungu, iz'abazungu ubwo ni imbaraga z'abapasiteri. Yaragiye akajya arambura gutya Bibiliya ngo ndasenga, birangira ngo bamusohoye ngo kwa Sarongo nabi. Babonye iyo video barayizi. Guys, reka Kabastanga nkubwire. Ubwo wari uri kutubwira icyatumye abivamo ni ikihe? Reka nyine nyikubwire. We yagiye gushaka izo mbaraga, uri kubyumva, kuko yaratangiye kujya yizera, yaragiye arasenga ariyiriza, Mana yirinda gukora icyaha cyose n'igisa nacyo, kugira ngo abone imbaraga zo kujya agira gute, zo kujya asengera abarwayi bagakira, asengera abadayimoni akabirukana, asengera indwara zananiranye, uri kubyumva. Uzi ikintu cyatumye bidakunda? Ni igiki se? Ipingana, kwishyira hejuru, kwishongora, nicyo cyabiteye. Nago ibyo bintu rero yabikoze muri we harimo agapingane. Uri kumva icyo kintu? Yashakaga gukiza abarwayi, yashakaga kugaragaza ko Imana imurimo imutuyemo, agaragaza izina ry'Imana neza, ariko akabikora afite purpose yo gupinganwa no kwemeza. Ariko iteka ryose nugenda ushaka kwishyira hejuru, kwigaragaza, bambone. Yigaragaje nabi gute? Uzi uriya muhanuzi wamaze wahagaritse imvura imyaka 3 n'amezi 6, Eliya, byamaze kuba abantu barunama baramya Imana ati hashinzwe Imana yo mu ijuru. Ariko we muri we yumva biramuriye. Ase bura n'isi yose byabayeho, aho byabaye byarahabaye. Ni muri ka gace Isiraheli niho iyo nkomoko ya Yesu ibiri, uri kubyumva. Bo nkuko basenga Yesu ku gace kabo, uri kubyumva, ni byiza. Abanyarwanda nabo babe free, basenga Imana yabo. Okay, reka tugaruke muri part 2 tuzanye na reference zifatika zibifatika. Tugiye kubitegura icyumweru gitaha, tuzabahereza reference zifatika niki tugomba kumenya. Gusa dusoza idini gakondo never ntago byakunda. Nawe wamaze gufatwa ubwoba bw'iki? Tuzatangira tuvuga ku kintu cy'ubwoba, ari nacyo gituma twebwe tuvuga. Nawe ubwawe uri kunyumva ibyo ndi kuvuga ibyiza by'idini ryacu rya gakondo, ukumva ufite ubwoba. Ubwo n'ubwoba badushizemo, n'ubwoba twakuriyemo. Ubutaha tuzaza tuganira ku icyo kintu cy'ubwoba kibashiremo, mutangire mwiyambaze, uri kubyumva. Imana yajije kubareba. Yesu intumwa y'Imana yajije kubareba. Kuki mukoresha izo ntumwa z'ahandi zaba Muhammad? Ariko uri kumbwira ngo wizera Imana, wemera Imana? Imana ibaho. Yego. Navuga Yesu Yahwe ugahakana. Kera hariho jambo, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo ni Imana. Ariko inama yabaye mu ijuru urayizi? Ngo mu ijuru ngo inama yarateranye, ngo biga ku cyacungura umuntu. Abamarayika ubundi ni ibikoresho by'Imana, Imana nyayo. Ubyumva? Noneho ukuntu byagenze niki? Ngo yakoresheje inama. Wowe wakoresha inuzi inama n'amarobo yawe gute? Hari bivugwa yuko amarobo nyine, robot ni iki? Ni ibintu bikoreshwa n'abakozi. Abamarayika batandukanye n'abantu, kuko abantu bafite ubwenge baratekereza. Abamarayika ntago batekereza. Bakoze inama gute? Ibyo bintu bibaho gute?
ngo bakoze inama ngo wese ngo abari ujya right now na Bible nayo ubwo ngubwo iri mu bintu Tuzagaruke uri tubivuge. uhakana yego cyahoye Bible nango iri muri reference tuzifashisha nitugaruka muri tuzayifashisha kuri kugira ngo kuyihakana abadukurikiye. ibyanditse birimo utangiye kuvuga ko atari byo nibyo baravuze ngo ariko uri guhakana ko usanga kuba ari fake inkuru zizama ari fake Bible nubuhanuzi bw'Imana butavangiye habe n'akana gato. Ese kuki nta bintu by'abanyarwanda birimo? Abanyarwanda ni inkuru nyine ni by'ukuri, ariko kuri kw'Abisiraheli ntago ari ukuri kw'Abanyarwanda. Abanyarwanda nabo abahari abagakondo muhari, abanyabwenge mukore natwe ibitabo byacu bya gakondo tujye dusenga Imana y'u Rwanda. Ni ku ruhande rwawe, ni ku ruhande rwanjye. Muduhe comment naba ari byo dupfa, naba ari byo dupfa. Nari nakuzanye nk'umutumirwa utubwira ibikurimo, nari nifashe. Part 2 tuzagaruka turi kumwe. Uri ku ruhande rw'abakurambere bawe, ndi ku ruhande rw'Imana. Right? Yego. Murakoze cyane, ibiganiro byacu nakagaruka. Muhaye muronke Imana yo mu ijuru ibarinde. Ufite ubwoba. Amen. Yego.